hambere hisi politiki n'imiyoborere. J'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire. Intambara z'urudaca, le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes. Une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi. I have a dream. Ugwamumare no kurindimuka kw'ingoma. Impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi. Nibiganiro mutegurirwa na Twishime Jean d'Office. Ubundi wehe urangura hehe? Urangura mu gihugu, urangura nahagura ashaka ko mujyana yose ahubwo. Rwanganaga iki urumogi rwawe? Gwinurubaje ikungura mwana ikungura cyane. Gwinurubaje ni igitekerezo cyanjye. Cyakujemo gute? Naratekereje nyine. Ubundi rw'ubusanzwe utwara mu buryo utwaramo cyangwa hari ubundi buryo wabikoragamo? Ndikumva nta gisubizo mfite. Ubona ko sibyo kuba warutundaga nk'uko wenda bigaragara urwanda rukoresha gurunwa? Rimwe na rimwe. Tugusanze kuri sitasiyo ya polisi by'umwihariko turi mu maboko ya ribu kubera iki bimeze bite? Ikibazo ni urumogi. Giteye gute kidusobanura? Gifatanwe urumogi. Byagenze gute kugira ngo ufatwe se usanzwe ugira urumogi? Simbizi ukuntu byagenze. Usanzwe se urumogi biragaragara ko rurapfunyitse ntabwo ruri mu murima, ubundi inkomoko yarwo iva he? Nzi ko nta ruhinga ndabizi mwana ndazi ibindi ahubwo. Ubwo kugeza mu maboko gute? Ni uko naruteruye. Ibyo ni byo dushaka kujya gusaba. Kuruterura wari urukuyeho rwerekeza he? Ndukuye Nyabihundu ujyana i Kigali. Ni urwawe? Ni urwanjye. Ubwo rero uburyo urubonamo nibyo dushaka kumenya kudusangiza. Ndarurangura. Ururangurira he? Ahomba nagiye. Hatandukanye. Usanzwe uri umucuruzi warwo wabigize umwuga se cyangwa byari ubwa mbere? Ntabwo byari umwuga ariko haraciyemo nk'iminsi mike. Ugushatse kuvuga bw'iki? Haraciyemo iminsi mike, ugushatse kuvuga iki? Ntabwo ariko kazi kanjye gasanzwe, ubundi n'impanuka ubundi. Tutubwire nyirizina, biragaragara ko muri kumbongamira cyane. Ubundi wehe urangura hehe? Urangura mu gihugu, urangura nahagura ashaka ko mujyana yose ahubwo. Ni ukudufasha ukatubwira uburyo rwo. Oya oya oya, murekeraho. Urumogi wari uzi ko byemewe kurutwara gutya se? Oya, ariko narimbizi. Wari uzi ko byemewe? Njye narimbizi kurutwara gutya. Wari uzi ko byemewe kurutwara urukura hamwe urujyana ahandi? Oya, ntabwo byo byemewe. Wabikora ubizi? Iyo niyo mpamvu nambaye ipingu. Nyuma y'iki gihe se n'icyo uri gutekereza, cyane cyane nk'iyo bigenze gutya bamaze gufatwa? Ni ukurugeza muri polisi bakarutwika. Ubwawe n'icyo utekereza? Ufite ahantu ujyanye? Ni iki ntekereza? Utekereza iki cyane cyane wenda nk'abakiri muri ubwo bucuruzi cyangwa se n'ababa bakiri ugemura, utekereza iki? Ntabwo mbizi. Ntabwo byo nabikubwira simbizi, kuko n'abarucuruza bose ntabwo dukorana. Ibi ni njye ubikora, ni ntange ubifite. Rwanganaga iki urumogi rwawe? Gwinurubaje ikungura mwana ikungura cyane. Gwinurubaje ubundi se ugereranyije ngo ubundi ubu ngubu ikintu kigiye gukora ni amategeko. Muri kiraho yo kumbaza ibintu byinshi. Iyo urebye nk'igishoro washoyemo aka kanya nawe ukavuga uti bagiye kubifata babitwike, weho ntabwo wumva ko barimo? Nta gihombo mfite ariko. Ahubwo igihombo ni uko njye nakwihomba, naho ubundi nta gihombo. Kwihomba ugushatse kuvuga ni gute mu magambo arambuye? Ntabwo nakoreye ubusa. Ibyo nakoze birahari kandi bizanakora. Niba byumva neza warukoraga gukorera abandi? Bitwaye iki se ko ntajyaga njyenyine? Ni iki wabwira nk'abandi bantu bari muri ubu bucuruzi se, cyane cyane nkawe umaze guhura? Iki ni igihombo nubwo atari kinini. Oya, njye ubucuruzi sinzi iby'ubucuruzi. Icyo nzi wenda kurumwa n'ibibi, ariko gucuruza byo nta n'isi nababwira iki nyine. Uryunze muti ntabwo nakoraga njyenyine, sindya njyenyine, ubundi mwakoraga gute? Ni njye wakoraga nabikubwiye. Sindya njyenyine. Ni iki wabwira wenda abandi bantu bari mu bucuruzi, wabagiriye na bakomeze cyangwa babireke?
bishobotse babireka sibyo kubera ngo nyine inyungu nirangira bazahomba bazahomba bate ubusanye ndungutse uganira nabo ubona ko nta kibazo biguteye namba akanyamuneza ntigasanzwe ko gusanga umuntu ari mu yasa n'ubafatanye mu bihanga rukora nta kibazo mubwiye bihanga ntago ari cyo kibazo kuko bujye ntago igihanga ari cyo kingenzi ahubwo abandi imbere ntibyo nzenze ahubwo igihanga cyo bakabaye tuganira ibyacu ariko muri kundi cyo bwo nibwo ngo ubwire mu gihe weho kuko ufashe nk'urugero niweho ni ngiye ahubwo ikintu bafande bamfasha kuko ifoto zafashwe ndakeka n'ibintu byafotowe uwo bireba nawe azagira ikindi tekereza sibyo bafande bamfasha bakangeza aho ngomba kujya ni igitekerezo cyanjye cyakujemo gute naratekereje nyine ubundi rusanzwe utwara mu buryo utwaramo cyangwa hari ubundi buryo wabikoragamo ndikumva nta gisubizo mfite hari igihe kigera umuntu wenda kumva nk'umutima nama koko n'abari mu makosa akumva ko ibyo yakoze bidakwiye gusubira ubu niba hari akandi ufite inyuma ku bushake bwawe uva utabitangaho kugira ngo ukomeze bigire ingaruka ku muryango nyarwanda turekeraho waravuze tureka twivugira ibyanjye ku ruhande rwawe ni nk'iki cyawumva wakwitangariza nyuma yo gufatanwa ibi ngibi ni ukujya guhanwa neza ndarenzaho ikindi kiye nyine ndabyemera kuko ni ngerega bifatanwe none se ndabazwa n'iki kubyemera wafatiwe he nafatiwe Musanze hano mu mujyi umuntu ko sibyo kuba warutundaga nk'uko wenda bigaragara wanarukoresha gurunwa rimwe na rimwe banarumwa warubize ko byemewe kurunwa se cyangwa ni nuko buko rutabize ntabwo byemewe n'ese nta namba ipi kuko urari ntazi impamvu namba ipi umuntu yagera kabazo k'amatsiko kubuze ku kintu kitemewe n'ubwo ukagikora bisa naho ubikora ntacyo gushisha ubwo byo biterwa n'iki ni inyungu irimo ese kuko nuko uri gukora n'uko kwiheba n'amabara kindi ni umva akazi kabaye gahari ntago ibari ibintu byo gukora shuti yanjye naho ubundi rero ibindi byo mwabonye birahagije ntajyanye ibyo ubure mirica ndakemera urakoze hambere hisi politiki n'imiyoborere j'aime souvent dire la vérité et pour moi toute vérité est bonne à dire intambara z'urudaca le feu nucléaire est déchaîné contre les hommes une boule de feu de plusieurs amanyanga mu butegetsi ugwa mu mari no kurindimuka kw'ingoma Impinduka zagiturumbuka uko ibihe byagiye bigimba kujya imbere niyo makuru musangizwa ku rubuga hambere hisi Yes we can Nibigano mutegurirwa na Twishimeje d'office